Shalom, shalom. Amahoro y'Imana kubadukurikiye mwese aho mudukurikiranira ahariho hose birashoboka kudukurikira uri mu Rwanda cyangwa hanze yarwo tuguhaye ikaze mu kiganiro Heart to Heart. Ngendiriza kamikazi ndi kumwe na mugenzi wanjye hano Brice Mugabo cyangwa Mugabo Brice. Amakuru ki? Amakuru ni meza ndumva afite kunezerwa kuko mu mutima wanjye harimo imbabazi. Amen. Izo mbabazi rero urakoze kugiye kuzitwinjizamo neza ku kiganiro tugiye gukomerezaho uyu munsi. Ni inkuru y'urukundo na Kristo y'umugabo ndamwita umugabo ariko aracyari umusore ntarashaka Bruno Iradukunda yadusangije ubuhamya bwe urugendo rwe na Kristo twarucishijeho mu cyumweru cyashize tujye gukomezanya noneho n'inkuru ye na Kristo urukundo rwe na Kristo tubona noneho kukijyanye n'imbabazi ndumva rero ugiye kutwinjizamo neza cyane ariko tutarajya kurendagira ngo tugire abantu turamutsa tunasome message z'abantu badukurikira hano mfite message ya ni Maniri yitwa Maniri imbere Evode taha hano nahatinzeho dushima Imana ibakoresha abasha kumenya ko atari ku bwacu ahubwo ari ku bw'Imana agakomeza avuga ngo kandi ikomeze kubagura ibahimbaraga n'amavuta gukomera no kubigumamo kandi ngo izabishura indishi z'akababaro murakoze ndabakunda ari mu murenge wa Rwimbogo Imana imuha umugisha mwinshi ariko tutararengaho izo ndishyi z'akababaro ko ntasobanukirwa neza zirasobanura iki ku muntu twumva hari abantu bakunda gukoresha imvugo nkizo bitewe n'uburyo baba baryohewe n'Imana harya nta bandi bantu wigeze kumbwiraho harya bakoresha kahe bavuga ngo iyo Imana igutindije ngo yagukereje yanagutegera ni muri urwo rwego muri urwo rwego nawo ni udukurikira rero wumva yaragutindije humura nawe izagutegera kandi niba wumva harimo Nindishyize akabaro zikenewe umenye mwidishyize akabaro zirahaye hanyuma kuri icyo kintu cy'imbabazi rero tugiye no kumvaho cyane hari ijambo ry'Imana nkunda ritwibutsa ko hari imbabazi nshya ku buzima bwacu buri gitondo ngo zihora zunguka uko bukeye zihora zunguka zihora rishya wowe udukurikiye rero aho uri hose sinzi ubuzima uri kunyuramo ariko ndakubwira ngo hari imbabazi z'Imana ku buzima bwawe n'iki gitondo n'uyu munsi hariho imbabazi nshya buzima bwawe kandi noneho ntabwo arizo wakira gusa hari nizo nawe watanga dukurikira rero inkuru y'uyu musore Bruno ariko tutarayikurikira ndashaka kubanza gusuhuza no gutashya abantu batandukanye cyane cyane abantu bari muri Chemchem yabari ya Jali ya hari ya Kabuga ndetse na Chemchem ya hari ya kuri Milimane za Rebero turabasuhuje muri shuti zacu nziza ndetse turasuhuza n'abantu mwese mudukurikira muri Rwagitima ahantu ari umugabo witwa Edward n'umudamu we turabasuhuza turabakunda cyane ndetse n'abari bugesera bavandimwe cyane cyane basengana n'umubyeyi twa mama Kayiranga namwe tubahaye ikaze mu kigano hatu hatu uyu munsi nkabashaka gusoma ubutumwa bukeya mu bwo mwatwandikiye umuntu watwandikiye aravuga ngo mwaramutse neza ndabinginze mumfashe mumpe inkunga z'amasengesho nkakizwa nkakira Yesu zanyabingize intero ubwoba nzitsinde mu izina rya Yesu murakoze uyu muntu Yesu amuhe gushira ubwoba atsinde ubwoba Amen. Cyanditswe kirabivuga ngo nitwahawe umwuka w'ubwoba. Amen. Ahubwo twahawe umwuka udutakisha ngo Abba Father. Abba Data. Hari n'ikindi kivuga ngo ntabwo twahawe umwuka w'ubwoba ngo ahubwo twahawe umwuka w'urukundo, imbaraga no kwirinda. Ndumva kiri muri Timoteyo. Hallelujah. Yes. Hanyuma rero hari undi twandikira avuga ngo igitondo cy'umugisha abakozi b'Imana ni nzitonda Pierre irubavu ndabakunda cyane. Imana irashoboye cyane nanjye nshaka gukurikira Yesu haleluya message nkiraryohera kurusha kurushaho cyane kuko nicyo tubereye atosha kubona abantu bahindukirira Kristo bakagira ibyiringiro bidakoze isoni ko uretse no muri ubu buzima n'ejo hawe hazaza ubuzima bwawe bw'iteka ryose bushinganye muri Kristo Yesu message ya nyuma nshaka gusoma n'umuntu twandikira avuga ngo muraho neza ni Patrick wafatanyije namwe isengesho rya mu gitondo kandi Claude twamukunze cyane ariko munsengere kuko ubusinzi ndetse n'ubusambanyi biranyishe pe murakoze ahangaha bikanyibutsa ko abantu batukurikira benshi muri bo bararushye ariko dufite umwami uruhura ndetse no muri izo mbabazi tugiye kumva twumva ko atanga izo mbabazi kandi akanaturuhura reka dukurikira igice cya kabiri cy'urugendo urukundo na Kristo rw'uyu musore A Bruno hanyuma tugaruke tuganira ikiganiro ni Heart to Heart. Bruno wari ubayeho mu bubata bw'ibiyobyabwenge yinjiyemo afite imyaka 8 asanga kutababarira bamugiriye nabi no kutibabarira ubwe ariwo wari umuzi ububata yarabayemo. Urugendo rwo gukira rusobanura ate rero. Mbere na mbere navuga ko hirya y'Imana n'ababyeyi babi ubwo ndi kuvuga ku ruhande rw'abakiri bato ya basore bakiba iwabo
bakibana n'ababyeyi ababyeyi urugendo rwo gukira barugira mu ruhare cyangwa urugendo rwo kudakira narwo bakarugira mu ruhare ari umubyeyi ahoraga mbwira ati ukora aracira abagabanye aho kugira ngo ancira iteka ambwira ati uwo muntu uri kuba we ahubwo akambaza ati bimeze bite uyu munsi niba ejo waranywaga ibingana gutya uyu munsi uri kunywa ibingana iki ese nakuntu ejo wabireka ukareba ko n'umunsi wundi wabireka ugasanga nk'umunsi twirirwanye niriwe nabinyweye yaba adahari nkashaka uburyo nibeta nkajya ku ruhande nkabinywa ariko ubwo ni urugero rumwe nashaka kuguha cyangwa ni inshuti ya mama mama twahuriye I Bugande wari uzi ibyo turi kunyuramo ariko agahora atubwira ati iryo jambo ringuma mu mutwe nkunda no kuribwira abajene kuko udashoboye kubirekera rimwe agenda urugendo rwo kuba yabireka buhoro buhoro niba anywaga inshuro eshatu ku munsi akanywa imwe akareka ibya mu gitondo niba anywaga inzoga wenda urugero rw'amacupa atanu nkajya kuri abiri urwo ni urugendo rumwe rwo kubasha kubireka sibye ko njyewe umunsi nabyatuye bakunda kuvuga ko ugiye gukira indwara irata umunsi nabatangiye kubibwira abari bankuriye mu buryo bw'umwuka ari abashumba banjye ari aba mentors cyangwa abo tugendana urugendo rwo gukira uko nabyatuye ariko urumva nagize abantu bambaza ngo ese bimeze bite urumva rero ni wababwiye umuntu ngo wabiretse uyu munsi ngo ejo nakubaza kandi waramwemereye kutazamubeshya ngo umubwiye ngo natsinzwe ahubwo umunsi nabashije kubisohora nkabishyira ku mugaragaro nibwo nabashije kubireka kandi urumva rwari urugendo rw'imyaka myinshi kuva ufite imyaka umunani kugeza uri muri 23-24 urumva byari ibintu bimaze kuba ubuzima nabikomojeho kare mvuga ni igihe nabashije kubabarira nk'iyo nagarukaga mu Rwanda bamwe mu bo twasangiraga n'abo twari duhuje ubwoko niba ariko navuga rero ibiganiro byari ukwihorera ibiganiro byari ingaruka byatugizeho kuba n'ababyeyi dufite kuba hari ibyo tubura mu buzima kandi twari dukwiye kuba tubifite ugasanga icyo kigare muri kwemeranya kuvuga ati tugize amahirwe hari icyo twakora cyangwa mugahora muvuga ibibi bijyana ku mujinya bijyana ku kababaro bitaba bajyana mu mbabazi za Kristo rero kutababarira kwanjye no guhora numva naraheranywe n'amateka biri bimwe mu byatumaga nabasha kuba uwo Kristo yifuza kombawe rero umunsi nabimenye umunsi namenye ko kutababarira bishobora kugira imbata cyangwa bishobora kukubuza kuba uwo Imana yifuza kuba we nkahitamo kubabarira nkemera kubaha ijambo ry'Imana buriya kubabarira ni amahitamo yawe bwite kenshi hari igihe tuvuga ko dutekereza ko umuntu wundi azaduhitiramo cyangwa ari amarangamutima uzabyuka rimwe wumva ukeneye kubabarira oya guhitamo na kubabarira ni amahitamo ni ikintu ukeneye guhitamo gukora rero umunsi nahisemo kubikora mwemera kumvira ijambo ry'Imana kuko ni ijambo ry'Imana ni itegeko buriya kutababarira ni n'icyaha n'icyaha n'ibindi byose n'icyaha nk'uko waba uri mu cyaha nyine cy'ibiyobyabwenge no kutababarira n'icyaha nemerera kumvira ijambo ry'Imana mpitamo gukora iki ijambo ry'Imana rinsaba nangira n'urwo rugendo kuko ni n'urugendo uhitamo kubabarira umunsi ku munsi uko ugenda ubabarira niko Imana iguhishurira n'undi waba warabitse mu mutima wawe rero uko nasohoraga abo bantu mu mutima wanjye niko Kristo yaje yicara ku ntebe y'ubwami yicara ku ntebe y'ubucamanza mu mutima wanjye
none atangira no kumfasha guhitamo amahitamo nyayo. Urumva mbere ari ku ntebe y'ubwami hari undi wari wicayeho, aricayemo abo bantu bose nanze kurekura, abo bantu bose nanze kubabarira. Uburyo nibaza ko Kristo iyo yazaga yaburaga icyicaro mu mutima wanjye, ariko umunsi nabasoyemo Kristo yaraje aricara araganza arategeka muri iki. Bruno kandi hari icyo asobanura ku kubabarira, ku kubabarirwa kugiriye nabi cyane cyane iyo ubabariye adahindutse. Kubabarira nago bivuga ko umuntu ari bwibagirwe ibyamubayeho, ibyakubayeho birakomeza birahari, kandi Imana ibabaranye nawe, kandi Imana irabizi neza ko byakubabaje. Icyo Imana ikora iyo yemereye ukababarira, iyo yemereye ukarekura, bya za memoire cyangwa bya bintu wibuka nago biba bikigufiteho imbaraga. Nibyo koko ushobora kubabarira umuntu akongera akakubabaza cyangwa akavuga ikintu kikagarura bya bintu, ukabaza Imana tse Mana uyu muntu nta nubwo akeneye imbabazi zanjye, uyu muntu nta nubwo nk'urugero umwe mu nababariye yigeze kudutuma aravuga ati mbonye andi mahirwe nakore umuhoro nakoresha nabanza kuwucisha kuri Ponceze, mu yandi magambo waba utyaye kurushaho nakoresheje ubushize, kandi urumva nari naramubabariye. Ego urumva nari naramubabariye. Urumva kumva iryo jambo uko waba umeze kose, niba uri ku musaraba hari aho bigukora. Urumva rero Imana irongereka kwibutsa ko ari urugendo kandi iri kumwe nawe. Ni process, ni urugendo mugendana, icyo gihe wongera guhitamo kumubabarira. Kristo niwe bigeze kubaza ngo se mubabarire kangahe mu nshuro zirindwi, avuga ngo inshuro zirindwi uko ba 70 mu rwandiko rwa Rukaho baravuga ngo ku munsi. Ubwo rero urumva ni inshuro zidashira, ni ukubabarira iteka. Kimwe cyo umuntu akwiye kumenya mu gihe ubana n'umuntu ukomeza kukubabaza, ukaba ubana nawe mukaba mubonana ku munsi, wenda n'umubyeyi wawe se cyangwa n'umwana wawe, njyango Imana igitanga ubwenge bwo gushyiraho imbago, uburyo bwo kwirinda, ku buryo udakomeza kwemera kuba niba na victime cyangwa udakomeza kuba insina gufi, reka ariko mbivuga bahora bacaho amakoma, ahubwo Imana ikaguha ubwenge bwo kwirinda kugira ngo udakomeza gukomereka, kuko uri umuntu ufite umutima. Ntabwo wavuga ngo kuko nababariye, kuko na ibi byabaye birakuraho kwirinda kwawe, kandi kubabarira ntabwo bikuraho ubutabera, aho ubutabera bukenewe. Bruno hari icyo abwira abacitse ku icumu rya Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994 bagifite ibikomere batewe n'ibyo banyuzemo. Icyo nakubwira ni uko ukeneye kwikunda wowe ubwawe. Dukunda kuvuga ngo kwanga kurekura cyangwa kwanga kutababarira umuntu ni ukwemerera umuntu gutura mu mutima wawe atakwishyura ubukode, cyangwa se ukanywa uburozi ugategereza ko mugenzi wawe ari bupfa. Kuguma rero guheranwa n'amateka, kuguma muri ubwo buzima bwo kutababarira, uri kwiyica wowe ubwawe. Ikunde umve icyo ijambo ry'Imana rivuga, ukore wemere kubaha itegeko ry'Imana, nk'uko twabivuze ko kubabarira ari itegeko ry'Imana, maze ubashe kubona gukora kw'Imana. Ahandi imore Imana irabizi ibyakubayeho ndetse ibabaranye nawe, ariko humura iri kumwe nawe. Icyo igusaba ni ukugira ngo uyemerere ize yicare ku ntebe y'ubucamanza, ibashe gushyira ibintu byawe ku murongo. Icyo igusaba ni ukugira ngo ukure abo bantu mu mutima bicaye mu ntebe y'Imana, ahubwo wemerera Imana bariza iture mu mutima wawe, ibashe gushyira ibintu ku murongo. Ishobora kutagarura abacu twabuze, ariko izahindura ejo hazaza hacu, kuko kubabarira bihindura ejo hazaza. Bishobora kudahindura amateka yacu, ariko bihindura uyu munsi ndetse bigahindura n'ejo hazaza hacu. Kandi Imana idufitiye byinshi imbere, rero emera ugendane nayo muri urwo rugendo. Bruno afite n'inama agira abagenzi be b'urubyiruko, yaba abakristo ndetse n'abatari abakristo.
ku rubyiruko rero mwene data kuba yari ari umukristo yaramenye Kristo icya mbere nuko guharanira ubwo busabane bwawe nawe mubwire arakumva uko bimeze kose mwemerere inje no muri arije Kristo tumwemerera tukamugera Kristo wo kuramya no guhimbaza tukamugera Kristo wo kucyumweru tukamugera Kristo w'imiryango yacu ariko byagera kwa umwami w'ubuzima bwacu bwite bikatugora ariko iyo burya atari umwami wa byose nagwa ari umwami rwose Kristo rero arifuza ngo mugire umwami wa buri gice cy'ubuzima bwawe mwemerera ganze ategeke ndetse naho ngaho wumva ko hasa nk'ahanduye cyangwa hanuka wumva utakwinjiza undi muntu wese emerera Kristo we aze yinjire muri icyo gice yaba ari mu biyobyabwenge yaba ari inzoga zakunaniye kureka yaba ari ubujura se cyangwa ikindi cyose wumva cyakunaniye kureka emera Kristo azazura ibyo bice byose cyangwa akure muri ubwo muri icyo gituro Satani yagushyizemo kutaramenya Kristo rero ukaba wibaza ati se ubuzima mbayemo niyo namumenya bwo byahindura iki Kristo ahindura amateka mwemereraze mu buzima bwawe mwemerera umwami w'ubuzima bwawe icyo kizere watakarijwe ibyo bintu byose watakarijwe bibiri ravuga ngo azatugarurira imyaka inzige zariye mwemereraze azane gusana mu buzima bwawe nahandi wakuri igisubizo mwubeshye ngo mu mbaraga zawe uzabasha kubireka mu mbaraga zawe uzabasha kuva mu biyobyabwenge cyangwa ikindi cyaha icyo ari cyo cyose urimo naba mwubeshye ukeneye Kristo ukeneye imbaraga z'Imana kugira ngo agufate ukuboko abashe kukugendesha urwo rugendo rwawe rwo gukira Imana ibahe umugisha njyaho nibyo byo kubabarira njyaho nijye abantu bakeneye kugira ngo bemerere imbabazi za Kristo zize mu buzima bwabo imbabazi atanga tubashe no kuziha abandi kuko iyo tutazakiriye ntago tubasha kumenya imbaraga z'Imana ntago tubasha kumenya icyo Imana ikora mu buzima bwacu kandi ikindi nuko Kristo ntago yapfiriye ibyaha byacu gusa ahubwo n'imibabaro yacu n'agahinda kacu ibyo byose aratusaba ngo tubimuzanire kuko hari igihe Kristo tumufata nk'umuntu nyine wapfiriye ibyaha byacu twumva agarukira kuri ibyo twavugaga wenda by'ibiyobyabwenge tukibagirwa ko n'umubabaro wacu yawupfiriye kugira ngo tumushyireho yifuza rero ko tumwemerera buri gice cy'ubuzima bwacu akakijyamo akagitegeka ndetse akakizana n'ihumure rero reka Kristo aganze abe umwami koko ubuzima bwacu atari umwami w'ibice bimwe by'ubuzima bwacu haleluya amen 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 Imana yacu irahambaye kandi inzira inyuzamo mugisha y'imbabazi twatangiye tuvuga ni inzira nazo zihambaye pose waganira n'abantu iki kuri iyi nkuru tumaze kumva ijyanye n'izi mbabazi ndetse no kukubohoka biturutse mu kukubabarira okay ikintu kwanza naheraho nahera nshaka kuvuga hari umuntu wigeze kumwe ijambo rikomeye arambwira ati buriya nta kintu Imana yakunyuzamo izi kutagishoboye ntekerezwa ko hari icyanditswe bimeze kimwe ariko icyo nshaka kuvuga ni uburyo hari ahantu uyu musore yanyuze bimusaba kubabarira umuntu kandi uwo muntu ubwe ntarasoza cyangwa arumva abonye chance yakomeza uribuka nkaho abikomoza havuga ati Bruno yamaze kubabarira umuntu ariko uwo muntu aravuga ati ngize amahirwe ikosa nakoze nuko ntabashije gucyaza neza umuhoro ibaze noneho Imana ikamwemeza mu mutima we ko agomba kongera kubabarira uwo muntu gira ngo cyanditswe yakoresheje ni cyanditswe kirimo ngo mbese ni inshuro zingahe ushobora kubabarira mugenzi wawe ni inshuro ndwi ukubye 70 cyangwa ariko icyo nshaka kuvuga ngo nukudahagarika kubabarira so nibaza kubivuga ku magambo pe nange ndumva birorushe ariko wishire mu mwanya we ese wowe nawe turebe ugomba kubabarira ese ibyo ugomba kubabarira birangana nibyo kandi nubwo byaba bibirenze urumva ko hari urugendo rwo kubabarira aho rero niho hankozeho bize ubundi ushobora kubabarira umuntu yakubwiye kandi wizeye ko bishobora no kurangira ariko se kubabarira umuntu nanone uziko nejo bigira azongera
umuti rero nuko yabonye nawe harimo no kwirinda kumubarira bitandukanye no kuvuga ati ahubwo umuntu birashoboka ko ushobora kumwirinda ariko naramubabari kandi ko kuba wa mubabarira bidakuraho ubutabera bidakuraho ko nabyo yabivuzeho nabyo yabivuzeho ya icyo kintu kirakomeye cyane kuba umuntu wa mubabarira kuko niraho akenshi bigoranira hari giure kuri umuntu mu mutima wawe ukavuga ati ndamubabariye ariko ejeje gakora ikindi kintu kikakwibutsa na bya bindi noneho bimwe bavuga abanyarwanda ngo bizuye akaboze ukumva noneho na bya bindi wari wararekuye uhise wongera ubona noneho ubunini bwabyo ariko tutarana jya kure cyane niba igihe cyo kwibuka kigeze abantu kabona barongeye bakoze ibintu by'ubwicanyi biteye sinavuga iki by'indenga kamere by'ubugome ndenga kamere mu gihe nk'iki cyo kwibuka uribaza ngo ariko abanyarwanda hari isomo batariga ni nzi umuntu uvuga ngo nuhe muzimu ugikerakera mu Rwanda kuburyo abantu bafite muri bo ubwo bugome bakareba ibyo twanyuzemo ntibibabere isomo bakabashaka kongera kubisubiramo hari umugabo w'umuhanga reka subire mu magambo yakoresheje yashatse kuvuga ko umuntu wese udafite Kristo kuko Kristo niwe wabashisha abo bantu kutongera gutekereza nk'ibyo bintu noneho we abisobanura ashaka kuvuga ati biragoranye cyane ko umuntu udafite Kristo wa mutima wagira gute wa muvamo kuko Kristo ngo niwe uza mu mitima yacu akaduha ku reka nkoresha iryo jambo rikomeye kutatunga umutima w'ubunyamaswa kuko n'ubunyamaswa muri mu n'ubunyamaswa pe ni iki cyatuma umuntu agambirira kongera kugira nabi n'ibintu twabonye n'ingaruka twabonye zabyo ariko usubije neza uvuga ko akenshi byanze bikunze umuntu uri gukora ubugizi bwa nabi nk'ubwo cyangwa se ubugome bw'ubunyamaswa gutyo nta Kristo afite nta mana afite muri we kuko uyu munsi ari n'abantu bababazwa cyane bagikomeretswa cyane nuko banagiriwe nabi n'abantu bitwaga ba Kristo muri icyo gihe ariko bakabagirira nabi ndetse bakanabicira mu cyangwa bakicara mu nsengero cyangwa mu makiriziya ariko biratandukanye ko umuntu yakitwikira igikoti cyo kuba ari umukristo no kuba koko atunze Kristo mu buzima bwe aho rero niho nakunze uvuga gutunga Kristo muri wowe kuko iyo umuntu afite Kristo muri we icyo nicyo kintu cya mbere atakora kuvutsa umuntu ubuzima kuko Kristo yaje atanga ubuzima yes niyo mpamvu rero turi hano mu kigano hatuhatingira ngo utwumva wese nawe yemerere Kristo uwo mwami w'amahoro uwo mwami w'umunyembabazi uwo nguruhura barushye amuture ature muri we kuko ibintu Bruno avuga hano by'ukuntu yabashije kubabarira bikamufungura irembo ryo kubohoka nawe akabaho ubuzima noneho busesuye bw'umudendezo ntabwo ari ibintu umuntu yakikoresha ntabwo ari ibintu byakorwa na buri wese ndetse na n'umugabo François Ngarambe Xavier nawe yatuganirije uburyo cyababariye umuntu wishe wayoboye igitero cy'abagiye kwica iwabo ndetse akaba yaramubabariye agahinduka umuvandimwe w'icyo kiganiro abagikurikiye barakizi akaba yarahindutse uwo yita umuvandimwe umuntu wamugiriye nabi atyo ibyo si ibintu umuntu mu bunyama bwe nk'umuntu ubiri n'amaraso yakishoboza ariko hariho imbaraga z'Imana hari ubwo buntu hari izo mbabazi Imana igitanga kandi ikindi kiza yavuzeho nuko kubikora kubabarira harimo no kwikunda yavuze ngo ikunde nawe reka nawe wikunde kandi kwikunda sinabibi kuko umuntu ashaka kuvuga ngo wenda harimo ikintu cyo kwikunda cyo wakita wenda nka selfishness cyangwa se kwigundira oya ni ijambo ry'Imana abivuga twaje tubivugaho yuko ijambo ry'Imana ivuga ngo kunda mugenzi wawe nkuko wikunda urumva bihera kuri wowe nawe urikunda ugakunda nabandi kuko Imana yo ibishaka dutanga ibyo dufite yes no kuvuga ngo iyo wikunda hari urukundo nawe uha abandi ari nabyo Bruno yasobanuye abivuga we kukubabarira ashaka kuvuga ko abantu bose utarababarira ngo babicaye mu mutima wawe Kristo akabura impeho ariko iyo basohoye Kristo abasha kubonaho yicara mu yandi magambo iyo ubabariye uba wikunze amen udukurikiye rero sinzi ubukeneye kubabarira birashoboka ko unabitekereza ukumva ntibinashoboka kukibaza nababarira nte uwangiriye nabatya cyangwa se ukinakomeje no kungirira nabi ariko birashoboka kandi ku buntu bw'Imana twese twakira izo mbabazi twahaweho twese zihora ari nshya nawe zikugereho urekure kugira ngo uwo muntu adakomeza kuba mu nzu yawe wa mugana atakwishyurira ubukode ubanze nawe ubikorere ubyikoreye ku giti cyawe hanyuma nawe aze kubigiramo umugisha ariko byabanje nawe kuguhesha umugisha kuko ubayeho ubuzima nibutse ubutumwa nanone twakire bw'umudamu utuye igisagara yaratwandikira atubwira ngo kuva genocide yaba yakorewe abatutsi muri 1994 yari amaze igihe
arwara umutwe kubera ibintu yabonye n'ibintu byamubayeho ndetse bigatuma atasabana n'abaturanyi kuko mukikije harimo abamugiriye nabi muri icyo gihe kuburyo ya kuhoraga nyina mu nzu nta muntu avugana nawe ariko amaze kumva ibiganiro by'ukuntu abantu bagiye babuhoka cyane cyane byangarambe n'abandi batuganije kumbabazi yarabuhotse ngo arabuhoka atangira kujya avugana n'abaturanyi arasohoka akanyamuneza karagaruka ngo umutwe yarwara gudakira urashira urumva mu kutababarira hari nibindi bintu bishobora nyine kwizingiraho cyane cyane ubwo burwayi bushobora kuza nk'ubwo bw'umutwe numvise ko ubona amakanseri runaka ajyaza bitewe no kuba n'ubusharire mu buzima bw'umuntu ibintu bya siyanse sindi umuhanga wabyo cyane ariko ababizi barabisobanura ko hari ukuntu umubiri wawe ushobora kugirwaho ingaruka kubera ubwo busharire bwinshi bwabaye mu mutima w'umuntu nanjye nakomozaho mvuga ngo ntago ari ibintu tuvuga ngo biroroshye babarira agira iki ahubwo navuga ngo byose tubishobozwa na Kristo uduhimbaraga bivuga ngo bisaba izindi mbaraga ariko zitari za muntu kandi izo mbaraga rero nta handi wazikura usibye kuri Kristo Yesu amen icyo kintu ushimangiye nicyo hatagira n'umva tubivuga akagira ngo turabivuga nk'ibintu byoroheje kubera ko Bruno yabishoboye biroroshye kubera ko ngarambe yabashije kubabarira kahinduka inshuti n'uyu mugabo oya ntabwo byoroshye pe ariko Imana igidushoboza na bimwe tutashobora mu mbaraga zacu Kristo ajya dushoboza kuko ni isezerano kwa dushoboze hanyuma dutangira twasomye ubutumwa bumwe bw'umugabo uvuga ko arushye uku kutababarira kujya kuturushya natwe tukaruha mu buzima bwacu ariko birashoboka kudukurikiye atari wenda n'ikibazo cyo kutababarira hari ibindi bintu bikuruhije ngira ngo watwandikiraga we yatubwiraga ko arushye pe kubera ubusinzi n'ubusambanyi biramuruhije abantu bararushye Bruce bararushye ariko banaruha bagira iki n'iki tubwirwa ko abantu barushye kubera kutamenya kuko hari uwaje kubaruhura urero iyo bamusobanukiwe arabaruhura kandi nicyo cyamuzanye niyo mpamvu ushaka gusoma icyanditswe kiri mu Matayo ibice 11 umurongo wa 28 kugeza kuri 30 aravuga ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura mwemere kuba abagaragu banje munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu haleluya ngo kuko kunkorera kutaruhije n'umutwaro wanje utaremereye nduva twanasoreza kuri icyo cyanditswe duhamagara abantu batarafata uwo mwami ngo bamwimike tubabwira ngo aka kanya nakabe niba ushaka kuruhurwa n'uyu mwami nawe yakuruhura iyi miruho y'isi ariko noneho arakuruhura ikikomeye kurusha byose ari cyo rupfu rw'iteka kuko abantu benshi buryo usanga ikintu baba banahangayikiye batarasobanukirwa nuko abantu bataba bazi ngo se hari umuntu ipfuye najya he umuntu yajya aryama cyangwa se akaba yakinezeza akagira gute ariko akibaza ariko ubuhagize ikimbaho yabona nk'abantu bapfa bakagenda kuko abantu ntibazabura gupfa umunsi ku wundi yabona bibakavuga ariko ubunye mpfuye najya he uwo kaburi umuruho yikoreye yaba bizi cyangwa atabizi yaba bishaka atabishaka ariko rero dusoza turakubwira ngo nawe Yesu yiteguye kukuruhura umwanya ni wawe ukamwakira ukamwimika nk'umwami akafata iyo ntebe agafata icyo cyicaro nk'uko Bruno yabivuze wowe ugakuraho ibindi byose byamubuzaga kwima ingoma ukamureka akima ingoma mu buzima bwawe so rero niba ushaka ko wimika Kristo ndagira ngo usengane nanjye iri sengesho uvuge ngo data wera gushimiye ko wankunze kandi niwe musuka ukinkunda gushimiye umwana wawe Yesu Kristo wapfuye ku bwanjye uyu munsi ndamwimitse nk'umwami n'umucunguzi w'ubugingo bwanjye kuhera uyu munsi mbaye uwawe nguhaye umutima wanjye wose ngwino ubuganze ngwino utegeke uyobora ubuzima bwanjye bwose kugeza igihe nzahurira nawe amaso ku yandi amen niba usenze isengesho Imana igumugisha mwinshi twandikira ubitubwire ko wasenze isengesho twandikiye kuri nimero uri kubona hano hanyuma kandi winjire mu muryango mugari w'abana b'Imana hari amatorero hirya no hino ushakisha ahantu barizwa nk'umukristo uzahakurire ushaka abakristo ubona koko babikomeyemo atari bamwe bajenjeka hanyuma usenga Imana wahabwa umugisha witwe nawe umwana w'Imana Imana igumugisha mwinshi nawe utaha